Kuri Rise and Shine World Ministry. Tukaba turi mu marushanwa yo gutora aba contestant bari mu marushanwa yo kuririmba. Ushaka guha amahirwe umu contestant, waca kuri www.rwandagospel.com, ukajya kuri nomero ye ukaba wamuha amahirwe, cyangwa ukajya kuri YouTube channel ya Bishop Aregiste, ukareba indirimbo yitwa "Ugendane Nanjye", ukaba wakora like ndetse ukandika na comment, ukavuga isomo waba ukuye muri iyo ndirimbo munsi y'iyo video y'uwo mu contestant waba watoye, wahaye amahirwe. Turagutumiye kandi muri Arise and Shine Easter Gala Dinner izaba ku itariki 16 z'ukwa kane 2022 kuri Ahava River saa 10. Ahava River ikaba iherereye Kicukiro, bikaba bizatangira saa 10. Murakoze. Byiringiro byanjye n'imbaraga zanjye ni Kristo, Imana isumba byose, niwe nizera buri munsi. Hahirwa ishyanga rimufite nk'Imana yaryo, rirakomeye kandi ntakirinyeganyeza, bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa, uhora uhamye iteka ryose, bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa, uhora uhamye iteka ryose. Ugendane nanjye, Mwami Muyobozi, ugendane nanjye, unyobora inzira, kuko naho nagera utari mu ruhande rwanjye. Ugendane nanjye, Mwami Muyobozi. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Tuyishime Yvette.